Abantu bakomeje gupfa hano i Rubavu, aho abantu benshi bagenda bapfa umugenda, ubwo ibisasu birenga 5 bimaze kujugunywa hano mu karere ka Rubavu, ndetse bikaba abaturage bamwe bamaze kuhasiga ubuzima, bamwe bakaba bamaze gupfa rwose. Ngira ngo hano ndagerageza kubereka videwo, mbereke abantu bagize n'ibyo bibazo, aho mu rugo rw'umuntu habaje haterwamo ibisasu bigera kuri 2, byose byikubita mu rugo rw'umuntu umwe. Ntabwo tuzi n'aba kiri amahoro, ntabwo turajya kureba. Ibintu bikomeze guhindura isura ubwo abarwanyi bakomeze kwataka ubutaka bw'u Rwanda, bakagenda baharasa ibisasu byinshi bigiye bitandukanye, ndetse bikaba birimo bigera hano i Rubavu rwose. Abaturage barimo barahunga, barimo baragenda birukanka, ngira ngo murimo muragenda mubibona, barimo barahunga, abandi babuze ibyerekezo baragenda bakagaruka. Ariko reka bagezeho amakuru, mbereke ukuntu bimeze. Reka mbareke mwikurikirane mwumve ubuhuha bw'iri sasu n'aya mabombe ateye ubwoba. Hano ni ku Ikibazo TV, aho tubagezaho zino update. Icyo ugomba gukora ni ugukanda subscribe kugira ngo tujye tubana muri ibi biganiro. Kanda subscribe ndetse usharinge video kugira ngo wereke abandi bantu aya makuru y'ukuntu ibintu bimeze. Hanyabona niba wumva ufite amahoro, ukaba uryamye nta kibazo ufite, jya ushima Imana, kuko hari abantu benshi ubu ngubu bahunze ibintu byabo bakirukanka. Ngira ngo murabona abantu benshi bakomeretse, muraza kuhabona. Reka mbareke murebe iyi video. Reka tugerageze twifashishe umuntu uriyo. Augustin, ngira ngo niba uri kunyumva, reka utugezeho amakuru y'ukuntu ibintu bimeze. Turaza guhamagara n'undi muvandimwe. Niba uri kunyumva, tugezeho urwo rugamba bimeze bite aha i Rubavu? Ndakeka urahibereye, bitubwire, biturambure mu ncamake. Nakubwira cyo kugeza amagingo aya ngaya, agasozi ka Goma, Mogoma yabaye imberenge, Mogoma yabaye isibaniro ry'urugamba. Mu by'ukuri Mogoma yananiranye, dore ko shelling ziri guturuka kuri Mogoma ziri kurasa mu Rwanda. Mu by'ukuri amashuri abiri, hari ishuri ryo bita hariya ryo ku Karundo, ririya shuri ryo ku Karundo ryitwa gute? Oya, kugira ngo mubwire ko urugamba ruri kubera aha ngaha ni imberenge. M23, kugira ngo mubwire ko urugamba ruri kubera aha ngaha ni imberenge. M23 ngicyo ikindi gisasu kije ngicyo. Umujyi wa Goma n'umujyi wa Gisenyi, mu by'ukuri ubona ko hari kuba icyo bita isibaniro ry'intambara, isibaniro ry'intambara kabisa ahangaha mu mujyi wa Goma. Mu by'ukuri ariko tubwire ngo barashe hehe mu Rwanda, ukurikije naho uri kumvira ibisasu? Nkurikije uko ndi kubyumva, hari aho barashaka ku muhanda wa kabiri mu mbuga hagati. Ngo hari ikindi kiguye. Yegereza mikoro, ego. Hari ikindi kiguye mu mujyi, hari n'ikindi cyaguye ku ijana n'amasasu barashaka mu Kiziba, n'ayandi barashe kuri serikire. Niko ndi kubibona. Ubona ko rero urabona ko umujyi wa Rubavu usa nkaho mu by'ukuri wakangaranye, kuko ibisasu biri kugwa ahangaha mu Rwanda ni intambara. Hari n'iryaguye mu rupangu. Ni ngombwa rwose gukangara, ni ngombwa, impagarara zose zirahari, kuko abantu bose bari ku muhanda, ntawakicara mu nzu. Urabona ko iyi Goma rero yananiranye nyuma y'uko M23 ishyizeho itangazo ry'uko bamanika intwaro, bashyira intwaro hasi. Hari abazitanze, ariko ngo abangaba bigize kabushunga, intwaro banga kuzitanga. Urabona uru rugamba rumeze rute? Bo, urugamba Bari kubyina amataha. Cyane rwose, ujye gukora sinangane ubundi ko umuntu aba yasohoka avuga ati cyane rwose ni uruca abana. Uyu munsi ku wa mbere birasa 2 z'ijoro bawufashe ikirere cyane rwose. Ngaho tubwire, ukurikije icyerekezo uri kumvamo amasasu, ni he na he bari kurasa? Iyo ndi kubona hari kurasa bita ku itishi. Ku itishi, barangiza bakarasira hehe? Urumva ko bari kuberekeza ku kigo, bari kwinjiza ku kigo kugira ngo babasige gusa nyine. None se urabona ayayayaya? Natwe turimo kubibona natwe ubwacu. Hano turi mu byaro. Ahangaha nazamutse. Hano turi mu kana cyane kuba hirya. Aho ni hehe? Ugiye hagati. Muri file hamwe no kwa Mvano. Hamwe no kwa Mvano mu rumpu yo mu birere. Naho kuko dufite ingabo ziturinze, twebwe hano twaravuye, twabwiye mu masasu mu mihanda, ariko turakomeye, nta kibazo, ntabwo twahunga rwose pe. Twe turahari hasi u Rwanda twabyumva turabyabaye 2012. 2012 nabwo bafata Goma, nuko byari bimeze. Uko byari bimeze, ariko ko nyine byageze nk'ejo abantu barahunga, ariko tumaze kumenya uyu munsi wo ntabwo ntaho tujya rwose. Urabona ko rero n'ubuzima mu mujyi wa Rubavu bwamaze guhagarara, ibisasu biguye mu Rwanda. Byahagarare ko nanjye ubwanjye nadukiye mu muhanda ukora repetiture kujya Rwanda kuri petite, ntabwo nigeze ntwara abagenzi. Natwaye umugenzi umwe gusa bitazamuka, none nageze grande ndamanya petite, ntabwo nigeze gutwara abagenzi. Hano bageze hano mu Kivu, aha ngaha biri hano mu Kivu gutya, usa no kwinjira muri grande none. Rero kumva bisa nabi kuri grande yo kunoza. Yes, bakure namwe uru rugamba muri kurwumva, mutubwire kuri comment, muzamure comment zanyu, mutubwire, mukore like, mukore na share. Mu by'ukuri ziri he? Urugamba rurahindanye ahangaha kabisa. Eh? Urugamba rurahindanye. Urabona hari amasasu akomeye cyane. Mu by'ukuri urabona nta yandi mahitamo, na 98% n'umuveteri ifashe umujyi wa Goma. 98? 98% yavuyemo, byarangiye. Aha, ubu sasa ukurikije iriya antenne yo kuri Mont Goma hirya, FARDC iracyari? FARDC bigaragara ko aribo bari kugenda bahungira. Bigaragara ko hari dikote zabo muri nibo bari guhungira hariya. Nabo urabona ko ngo ikimere. Bajye bahurizamo nabo. Barangije guhuza kera cyane, bahuje. Ko byafasha abantu zinkomera zihera kuri peti. Birumvikana, urumva ko n'imijugujugu iri kunyura hano hejuru ya Rubavu iturutse. Barashobora no kubera sikote neza. By'ukuri abaturage bari aha ngaha mu mujyi wa Goma barasumbirijwe cyane rwose. Hari undi w'umumama kije wambaye umucomoko. Mere wari uri kuri douane ibi bintu kuri douane. Nanjye narindi kuri douane mu gitondo, nza gukata ngera hariya ku madepo y'ubugari, ariko nanjye amasasu arahambuye. Mu by'ukuri mpita nza kureba isasu, fata ku kantu ubwira abantu uko situation imeze, mpita nkata gafate gutyo. Uko situation imeze nabi cyane, kuko Goma irafata ibisasu ikabiterera mu Rwanda. Hari Abanyarwanda benshi bari kuhakomerekera, hari abasigaye hano usanga ari hariya bari baterewe ku kibuga cy'amashuri gisitasi Sheja Paul, ariko abana ntabwo hakomerekeye, bahunga mu masaha, ariko mu Rwanda bimeze nabi, barimo kujugunyamo ibisasu biva muri Kongo byerekana. None se kuje ku musozi urahunze? Nahunze kuko mu bubiri kuva ahantu mu kibaya, nahunze kuganira negere umusozi muranye n'umuryango wanjye wo no kumwe. Kugira ngo ndebe ko wenda naba n'ikintu. Waba ureba ku musozi, ariko inzira irafunze, ntacyo wakuye. Inzira irafunze, ntabwo nakuye. Urabona ko rero M23 yahuye n'urugamba rukomeye hano muri Kongo. Urakoze. Urabona ko harya ngo umuntu wari kumwe na Scovia ninde? Oh, break. Ninde wabonye umu échangeur ngo barashe? Ayayayaya, we mwava aho ngaho imbere, uva imbere, reba wowe wambaye umwenda w'umweru uri muri target. Wowe bakubona neza we. Ariko aya masasu yageze nko mu Rwanda kuri urebye. Urabona aya masasu ari kuvugira mu Rwanda, urebye nko kuri Peki. Aya ceceka toka. Abanza ajye kunyara. Urabona ko yifuza mu Rwanda. Urabona ko amasasu ari kuvugira. Akira, fata utubwire. Urabona ko icyerekezo Abakongomani bari guhungiramo by'umwihariko basigaye muri FARDC bari kurasa bayibona ku mukika w'u Rwanda. Abazi nko kwa Nyanja, urabona ko ari nabo bari gutera imijugujugu yabo, basa nk'aho bari gusubiza bagenzi babo. Ese ukeka ibikoresho biri hariya ku musozi wa Nengo byatuma hatagira aho barenga? Hariya ntabwo bashobora kumenyera CEPGL. Abasirikare b'u Rwanda nizere ko buriya leta yari hariya barabafite neza, ntabwo bagomba Umwotsi kirahari. Iyo kiyaguye ahita yohereza ikindi. Ngira ngo murabibona. Tangiye kubijya mu Rwanda arabura. Ikibombe kivuye hano. Ibintu birakaza ahangaha, amabombe yakomeje kuba menshi ahangaha mu mujyi wa Rubavu, ariko n'ubundi bari bavuze ko bazatera amabombe.